Yego, ikaze mu makuru ku buryo burambuye ni amakuru mugiye kugezwaho nanjye Habimana Abdu, amakuru ahagarariwe na Alphonse Twahirwa. Ikaze mu makuru yo muri ijoro, tubabwire ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ageze muri Angola, aho yakiriwe na Perezida João Lourenço mu ruzinduko rw'akazi rw'umunsi umwe. Ibiro by'umukuru w'igihugu byatangaje ko Perezida Paul Kagame yageze i Rwanda kuri uyu wa mbere tariki 11 Werurwe 2024. Ntihatangajwe ingingo ziri buganirweho hagati y'aba bakuru bo b'ibihugu byombi. Umukuru w'u Rwanda asuye Angola nyuma y'uko Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi nawe yari aherutse gusura Angola, ndetse baganira ku bibazo birimo n'umutekano muke mu gihugu cye. U Rwanda na Angola basanzwe bafitanye amasezerano y'ubufatanye yemereye ibihugu byombi gufatanya mu gukumira ibyaha, gukora iperereza, gukurikirana ndetse no gushinja ibyaha mu manza zitandukanye. Ni amasezerano yemerera kohereza abantu bakatiwe igifungo kirenze imyaka ibiri bisabwe n'ubuyobozi bwa kimwe mu bihugu byombi. Yasinyiwe i Kigali na Minisitiri w'Ubutabera wa Angola na mugenzi we w'u Rwanda Dr. Emmanuel Ugirashebuja. Aya masezerano afite icyo avuze kinini ku Rwanda, arafungura inzira yo gukomeza gukurikirana abakekwaho Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane. Amasezerano nk'aya u Rwanda rwayagiranye n'ibindi bihugu birimo Mozambique, Uganda, Maroc na Kenya. Umubano w'u Rwanda na Angola mu by'umutekano ni ikintu gikomeye mu mubano w'ibihugu byombi, nyuma y'uwo mu rwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'imigenderanire, aho ibihugu byombi byakuriranyeho visa ku baturage babyo babigana. Mu mwaka wa 2018 kompanyi itwara abantu n'ibintu mu ndege ya Angola nayo yahawe uburenganzira buyemerera gutangira gukorera ingendo ku bibuga by'indege byo mu Rwanda no kuba yafata abagenzi ikabajyana mu bindi bihugu ibakuye mu Rwanda. Kuva yajya ku butegetsi mu mwaka wa 2017, Perezida Lourenço yagiranye amasezerano menshi n'u Rwanda arimo ay'ubufatanye mu by'umutekano n'ubutwererane. Mu bijyanye na diplomasi, umwaka wa 2019 Angola yashyizeho ambasaderi wa mbere mu Rwanda wahoze akuriye ubutasi. Angola ni igihugu gifite ijambo ku mugabane wa Afurika kuko ari umuhuza w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Mu kibazo cy'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo irushinja gufasha umutwe wa M23 nubwo rudahwema kubihakana. U Rwanda na Angola bifitanye umubano mu by'ubucukuzi, ndetse impande zombi zikomeje gushaka uko yashyirwa mu bikorwa, aho habaye inama ebyiri zigahuza ikigo gishinzwe ishoramari muri Angola ndetse n'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB muri Gicurasi umwaka wa 2021. I Kigali akaba ariho ibyo biganiro byabereye, indi bera ku ikoranabuhanga mu Kwakira umwaka wa 2020. Mu yandi makuru, tubabwire ko u Rwanda rwifatanyije n'abaturage barenga miliyari ebyiri bo mu bihugu 56 byo hirya no hino ku isi mu kwizihiza umunsi wahariwe umuryango w'ibihugu bivuga ururimi rw'Icyongereza, Commonwealth Day. Uyu muryango watangiye uhuza ibihugu byakoronizwaga n'Ubwongereza ku migabane yose, gusa hagenda hinjiramo n'ibindi bihugu bivuga ururimi rw'Icyongereza. Uyu muryango wa Commonwealth washinzwe mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine n'icyenda, ufatwa nk'umwe mu miryango ihuza ibihugu bikomeye ku isi. U Rwanda rwinjiye muri uyu muryango mu kwezi kwa 11 mu mwaka wa 2009. Ikaze mu yandi makuru, tubabwire ko mu gihe hirya no hino ku isi abayisilamu batangiye igisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan, umuryango w'abayisilamu mu Rwanda RMC urasaba abayisilamu bose ko bakongera ibikorwa byiza bakoraga birimo gusenga cyane no gufasha abafite ubushobozi buke. Abayisilamu bo mu mujyi wa Kigali baravuga ko igisibo ari umwanya wo kurushaho
kwiyegurira Imana no kuyegera ndetse no kuyegereza ibyifuzo byabo kugira ngo bibe byabonerwa igisubizo. Kwigirisa atugeze inkuru ku buryo burambuye. Ku mugoroba wo ku itariki 10 Werurwe 2024 nibwo umuryango w'Abayisilamu mu Rwanda RMC watangaje ko ku itariki 11 Werurwe hatangira igisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan gifatwa nk'umwanya wo kurushaho gusenga no gufasha abatishoboye. Abayisilamu bo mu mujyi wa Kigali ni bamwe mu bumva neza intego y'iki gisibo, bemeza ko ari umwanya wo kurushaho kwiyegurira Imana no kuyereka ibyifuzo byabo ikabaha ibisubizo. Ikintu numva ngiye guhindura nuko ahanini nimaze kumenya neza kureba inyigisho twawe n'umwe y'Imana Imana yamara n'umugisha zo kumenya icyo tugomba gukora kurusha ibindi, ndahindura cyane kuzagira uruhare gusangiza abayisilamu batandukanye iftari, kubera yuko ahanini hari ukuntu usanga twihugiyeho tugategereza ko igihe cy'iftari kigera tukajya gufata iftari hamwe n'imiryango yacu, ariko twaje kumenya ko hari ibihembo byinshi ari ugufata ku gice cy'iftari nkajya gusangiza abandi bagenzi banjye. Ibyo ngibyo uko bifite ibihembo byikubye inshuro nyinshi. Gusari cyane, gusenga cyane, gusaba cyane, by'umwihariko no kwiyiriza. Tuba tugiye kwiyegereza Imana cyane kurusha indi minsi. Akamaro ni uko tuba twigiye gusaba ibintu cyane, tukavuga ati twiyegereza Imana cyane. Akamaro ni uko tuba turi imbere y'Imana cyane. Ngiye gisiba ukuntu nyitangiye muri rusange, ngiye ndashimira Imana ko itumye kino gisiba kiba, kuko ukuntu ngiye narimeze si sawa. Ndashaka gusaba Imana ko yamfasha nkahinduka muri byose, nasabira n'abayisilamu muri bose tugahinduka, tugasingiza Imana kuko niyo kwibisingizo by'ukuri. Kandi ibyo ntakoraga nkabyongeraho kurushaho nyine ku byo nari mfite. Gusoma Korani cyane, gusura abarwayi. Umufuti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salimu asaba abayisilamu ko bakongera ibikorwa byiza bakoraga birimo gusenga cyane no gufasha abafite ubushobozi buke. Ngero bagomba kwitwararika ndetse bagomba no kwitaho cyane, nuko bagomba kongera ibikorwa byabo byiza bakoraga, bahere ku bikorwa byigandukira Imana n'imyemerere y'amasengesho bagomba kuyongera. Abari bararetse amasengesho y'imigereka, uyu ni umwanya wayo, ndetse no gukurikirana inyigisho mu misigiti n'izindi gahunda zose zikwegereza Uwiteka. Ibi ni abayisilamu bagomba kubyitaho cyane. Ikindi bagomba kwitaho ni ukwita kuri ba bandi bafite intege nkeya, bafite ubushobozi bukeya, mu kubafasha no kubatera inkunga. Mu gace ka Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge, usibye ko hatuye abayisilamu benshi ahazwi nko mu Marange, hakorerwa ubucuruzi bwiganjemo ubwo gucuruza amafunguro. Abahacururiza bavuga ko mu gihe cy'igisibo ababagana abari bake, ariko nk'abacengewe n'imyemerere ya kisilamu bavuga ko ntacyo bibatwara. Nuka ntago zabura, kuko ino karitsi ya kenshi ubona ko arigendamo abasilamu benshi, ntago bangana nk'abakristu bagendamo. Impinduka ntago yabura, kuko abasilamu ntago bari kurya saa sita, urumva baraboneka nimugoroba gusa. Gusa kuri twe ni byiza nk'abayisilamu ko igisibo kiri ngombwa kandi ari cyiza, ariko no ku ruhande rwa bisinesi biragoye ko turi gukora igihe gitoya gishoboka. Ubungubu igisibo gitangiye uko twacuruzaga bigiye kugabanyuka, nko mu gitondo bigeza nka saa kumi ntabakiriya dufite rimwe rimwe. Ni amahirwe yacu, ntacyo bitwaye uko byagenda kose, niyo twagurisha cyangwa tutagurisha, ko igisibo twebwe kuri twebwe ni itegeko kandi ni cyiza kuri twebwe. Mufuti w'u Rwanda Sheikh Hitimana Salimu avuga ko batazafashwa n'uku kwezi, nk'uko hari abavuga ko nyuma y'igisibo hari abasubira mu byaha bazaba bahuye n'igihombo. Ndetse n'abo bayisilamu bajya gukora ibyaha bitandukanye, hari icyo wari uvuze kijyanye n'abantu gusubira mu byaha nk'ibyo by'ubusinzi, by'ubusambanyi, by'uburiganya. Uko umuntu mbese yari ameze na mbere Ramadhan yarangira ukabona ahubwo asubiye hanyuma, uwo muntu ntacyo biba bimare. Niwo wawundi navuze inka Imana ivuga ngo asiba ibyo kurya agasiba n'ibyo kunywa, ariko mu by'ukuri ururimi rwe n'ibikorwa bye bikaguma ari bya bindi, uwo nta mpamvu ndetse nta n'urwandikirwa igisibo. Igisibo cy'ukwezi gutagatifu kwa Ramadhani ni inkingi ya kane muri eshanu zigize idini ya Isilamu. Ni igisibo cyitabirwa n'abayisilamu babarirwa hagati ya 70% na 80% by'abayoboke b'idini ya Isilamu hirya no hino ku isi, kikaba itegeko ku bageze mu bugimbi n'ubwangavu kugeza ku bantu bakuru, keretse abafite uburwayi bwihariye. Aba nabo bafasha abatishoboye kubona amafunguro. Ababyeyi batangira gutoza abana kwiyiriza nibura igice cy'umunsi kuva bafite imyaka 10. Kwigira Isa Flash mu mujyi wa Kigali.
ibidukikije mu Rwanda Democratic Green Party of Rwanda barasaba abazabahagararira mu badepite mu nteko ishinga bategeko ko bazabakorera ubuvugizi ibiciro by'ibiribwa bihanitse ku masoko bikaza gabanuka. Perezida w'ishyaka rya Democratic Green Party of Rwanda ku rwego rw'igihugu Dr. Frank Habineza avuga ko iki kibazo basanzwe bakizi ndetse ko bazakomeza kugikora ubuvugizi mu nteko ishinga amategeko. Togene Shimimana tugeze inkuru ku buryo burambuye. Murakoze cyane. Kirageze. Abarwanashyaka bo mu ishyaka rya demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda Democratic Green Party of Rwanda bitabiriye kongere baturutse mu ntara y'Amajyepfo basabye abazabahagarara abo badepite kuzabakora ubuvugizi ku bibazo bitandukanye. Kuri Muzeru Tebuka na Stars wo mu karere ka Kamonyi na Evariste Nsanzabaganwa bakavuga ko bakwiye kuzita ku biciro bihanitse by'ibiribwa. Ibiribwa nka kino gihe byaruriye, tukajya tugura ikiro cy'ibishyimbo 300, none kigeze muri 600. Ikiro cy'ibijumba twashyiguraga 250, rero turi kukigura 500. Rero niho inzara niho itugeze kubera ko ibiciro ngenda byurira. Ibiribwa urebye mu bintu bijyanye n'ibiribwa ku isoko byarazamutse kandi bigaragara ko ari ibintu byagakwiye gukemuka, kuko urebye niba ushobora kujya nko ku isoko ugasanga ufashe nk'ibihumbi nka 5 cyangwa ibihumbi 10 ukagenda ugahaha ugasanga envelope nta nubwo uyitashyanye ituzuye, urumva ko ari ikibazo. Ubwo ni iki kintu tugira ngo yenda badufashemo? Chairman w'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda Dr. Frank Habineza navuga ko ikibazo cy'ibiciro bihanitse by'ibiribwa bakimenyeshejwe, bityo ibyo abarwanashyaka basaba bizakomeza gukorwa ubuvugizi. Ibyo n'ibiribwa by'ibiciro twabivuzeho ndetse na Premier Minisitiri igihe yazaga mu nteko twabigaragaje yuko bigomba kugabanuka, ariko umunibwa ko bavugaga ngo Abanyarwanda ngo barejeje niko batubwiraga, ariko ntabwo twabyemeye kuko nubwo wabwo ngo barejeje ariko ibiciro biracyari hejuru, kandi cyane ari ibindi biba biri hejuru n'ubwo bitabwiye ko hejuru nk'ibintu bya dodo twihingira mu murima zavuye ku mafaranga 100,000 to 300,000, ibintu by'ibishimbo birahora bizamuka, inyanya byose urumva biragoye kandi nibyo abantu bahora bakenera. So ni urugamba rukomeza nk'ariko ntabwo ari ikintu cyoroshye kuko kigomba kujyana n'ibindi byanyu byose n'ubukungu kugira ngo umuntu abone n'amafaranga mu mufuka yo kuba yashobora kugura n'ibyo bintu, ariko natwe tuhinge twihaze tujye guhingira isoko gusa kuko hari n'abantu bafite umuco wo guhingira isoko kandi bakasiga mu rugo nta kintu gihari. So ni ibintu byo kuvugaho byo kwigaho cyane neza. Muri iyi kongere kandi hatowe abakandida 16 bazahagarara ishyaka Democratic Green Party of Rwanda, aho abatowe ari abo mu ntara y'Amajyepfo mu matora y'abadepite ateganyijwe muri Nyakanga uyu mwaka, aho iri shyaka rizanatanga umukandida uziyamamaza kuyobora igihugu. Tujene Nshimimana mu Majyepfo y'igihugu. Arakoze cyane. Andi makuru tuyakomereze mu ntara y'Iburasirazuba ho mu karere ka Rwamagana. Hari mu murenge wa Nzige ho mu karere ka Rwamagana hari abaturage bitana ba mwana na kampani yitwa Magic bayishinja kwambura abaturage 120 bakoze akazi ko gusazura amashyamba, nayo ikavuga ko babeshya ahubwo yabishyuye. Ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana buravuga ko iyi kampani itarishyura aba baturage, ariko ko bagiye gukomeza gukurikirana iki kibazo kugira ngo gikosoke ku buryo bwa burundu. Claude Karinda tugeze inkuru ku buryo burambuye. Ndimo kubura amafaranga agera mu 180,000 kuko sinigeze nyabona yose. Aka kazi ngo bagatangiye mu kwezi kwa 9 k'umwaka washize, ngo bakoreshwaga na rwiyemezamirimo wari watsindiye isoko ryo gusazura amashyamba y'abaturage mu murenge wa Nzige mu karere ka Rwamagana. Abaduhaye amakuru batubwiye ko bakoze bagira hagati guhembwa bigahagarara bagategereza ko amafaranga aza kuri telefone bagaheba, nabo ngo bagahitamo guhagarika akazi. Akazi katangiye mu kwezi kwa 9 ku itariki 22, ariko kugeza ubu abaturage bambuwe ni benshi. Ahari abagiye babura amakenzeni batangiye bahemba ku matelefone kujya woherezaga amafaranga ku matelefone, ariko nyuma yaho amafaranga bamwe kabageraho abandi ntabagereho. Njyewe nagombaga guhemerwa kuri telefone amafaranga ntigeze ageraho, ndetse no mu bageze nyuma batangiye guhembera mu ntoki hari amafaranga n'ubundi tutabonye tukibura ku mariste. Nk'ubu nkanjye kuva muri uku kwezi kwa 9 ku itariki 22 ndimo kubura amafaranga agera mu 180,000 kuko sinigeze nyabona yose. Nuko dukozemo ubwo ntibajye batwishyura, ubwo bakajya batwambura. Nk'ubu nkanjye ubwanjye mfitemo amakenze 2 adahembye.
Aba baturage bo mu murenge wa Nzige mu karere ka Rwamagana nyuma yo guhabwa akazi ko gusazura aya mashyamba y'abaturage rwiyemezamirimo ntabishyure baravuga ko byabagizeho ingaruka zirimo kubura uko bishyura mitiweli ndetse na minerivare y'abana babo bakaba ariho bahera basaba inzego bireba kubakorera ubuvugizi rwiyemezamirimo akabishyura kwakuraga igiti muri rya shyamba none leta iragushishikarije ngo mu gitemo barugiye kubasazurira rwiyemezamirimo araje arabambuye hanimwe nimutegereje amafaranga ntayo mubonye nta mitiweli mubonye itangira ry'amashuri ryatangiye abantu bari mu kazi abana ntibagiye ku ishuri habonetse ubuvugizi nabuze kampani kaza ikishyura ngo amashyamba naho bayateye yararaye yaguye yabaye ibigunda ngaruka byangezeho nuko nabuze amafaranga yo gutangira umwana ku ishuri bemeza mirimo turamubwira akavuga ngo yarahombye ngubwo ngo bazabikurikirana ngo batubwire igisubizo icyo dusaba abantu ko mwatuvuganira urwiyemezamirimo wapatanye akabasha kutwishyura Kampani yakoreshaga aba baturage ngo yitwa Magique uwabakoreshaga ari nawe wabahembaga yatubwiye ko yabishyuye ngo utarabonye aya mafaranga yamuvugisha kuri telefone ni Bwana Twizere Jacques Icyo nakubwiye nuko uwaguhaye nimero yanjye yaza kumpamagara niba atarahembwe kwa gatano kuko hari abakozi bahembwe yaza kumpamagara nkamenya niba koko atarahembwe amufasha uburyo yabona amafaranga ye Nubwo urwiyemezamirimo avuga ko yishyuye aba baturage ubwo twatunganyaga inkuru twongiye kubabaza niba koko yarabishyuye barabihakana Kwemeza mirimo kamaze kumbwira ngo kuwa gatano yarakwishyuye nibyo. Yayishye se twaburiye he. Twese turaho ngaho nuko nyine turategereje. Ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana buravuga ko urwiyemeza mirimo atarishyura aba baturage kuko amakuru bufite yagombaga kubishyura muri iki cyumweru dutangiye. Bwana Richard Zirwamunono ni vice meya ushinzwe ubukungu mu karere ka Rwamagana. Niba yakubwiye icyumweru gishize we yakubeshye. Ariko ubundi bagomba gutangira kubishyura kuri mobile money muri iki cyumweru guhera uyu munsi. Ariko icyo tugomba gukora ni uwo agomba kumaximiza nibura ibyo yemeranya n'abaturage nibura akabyishyura aba baturage bivugwa ko bakoreshejwe na kampani Magique ntibishyure ngo ni abantu 120 biganjemo bakoraga kuri site ya Kigarama muri uyu murenge wa Nzige Claude Karinda Flash TV nari mu karere ka Rwamagana Muyandi makuru tubabwire ko ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare cyagaragaje ko umusaruro mbumbe w'u Rwanda wavuye kuri miliyari 13.72 mu mafaranga y'u Rwanda mu mwaka wa 2022 ukagera kuri miliyari 16.355 mafaranga y'u Rwanda mu mwaka wa 2023 ku rundi ruhande ariko umusaruro w'ibihingwa ngengabukungu wagabanutseho 4% Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda ivuga ko kuba uyu musaruro waragabanutse ngo byatewe n'uko umusaruro w'icyayi n'ikawa wagabanutse ariko ko ku bufatanye n'izindi nzego ngo hagiye kurebwa icyakorwa kugira ngo uyu musaruro nawo uzamuke Minato Mugwaneza tugeze inkuru ku buryo burambuye Ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare cyagaragaje ko umusaruro mbumbe w'igihugu wavuye kuri miliyari 13.72 y'amafaranga y'u Rwanda mu mwaka 2022 ukagera kuri miliyari 16.355 y'amafaranga y'u Rwanda mu mwaka 2023 Umusaruro mbumbe w'umwaka wa 2023 wiyongereyeho 9.2% mu gihembwe cya mbere naho mu gihembwe cya kabiri hiyongeraho 6.3% mu gihembwe cya gatatu hiyongeraho 7.5% naho igihembwe cya kane kiyongeraho 10%. Umusaruro wa serivisi z'ikoranabuhanga n'itumanaho wazamutse ku kigero cyo hejuru aho wageze kuri 35%. Bwana Murangwa Yusufu umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu kibarurisha mibare avuga ko icyazamuye uru rwego ari uko abantu benshi bitabira ibikorwa by'itumanaho ndetse n'umwanya babimaraho uriyongera natwe tukibona imibare twagiye details turareba icyo twabonye nuko hari gukoresha cyane amatelefoni calls abantu bahamagara zariyongere ariko na time abantu bahamagara nubwo ko nimba bahamagaraga mu not umwe cyangwa not ibiri ubu not yari yongereye so turimo turabona activity nyinshi cyane in terms of calling ariko na internet usage so nibyo bintu bibiri cyane cyane tubona explaining the growth turimo kubona
muri ICT sector. Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Dr. Uziel Ndagijimana yavuze ko kuba umusaruro w'ibihingwa ngengabukungu waragabanutseho 4% byatewe n'umusaruro w'icyayi n'ikawa wagabanutse, ariko ko ku bufatanye n'izindi nzego agiye kurebwa icyakorwa. Hari imishinga yo kwagura imirima y'icyayi ikomeza, ariko no kubona ibyinjira mu kuzamura umusaruro, nyongera musaruro, kugira ngo ni biti bihari bya musaruro wisumbuye n'amahirwe tugize twabohoreka n'ikirere kikaba cyiza icyo gihe, byose bihuriranye bituma umusaruro uzamuka. Mu byiciro by'ubukungu umusaruro mbumbe wiyongereye muri ubu buryo: ubuhinzi 2%, inganda 10%, naho serivisi 11%. Ibi byatumye muri rusange umusaruro mbumbe w'igihugu wiyongera ku mpuzandengo y'8.2% ku mwaka. Eminante Umugwaneza, Flash TV. Arakoze cyane. Andi makuru tuyakomereze mu karere ka Gakenya, aho babwiye mu bacururiza mu isoko ry'Agaseke riri mu murenge wa Busengo ho mu karere ka Gakenya, baravuga ko kuba ritubakiye ngo bikomeje kubateza igihombo, cyane cyane muri ibi bihe by'imvura. Ni ikibazo bahurizaho n'abarema isoko rya Masha riri mu murenge wa Cyabingo ho mu karere ka Gakenya, naryo ritubakiye. Ubuyobozi bw'akarere ka Gakenya bwo burasaba abacuruzi kwibumbira hamwe bakiyubakira isoko riciriritse mu gihe ingengo y'imari yo kuryubaka yo itaraboneka. Umuzonore yabasuye. N'abarema n'abacururiza mu isoko rya Gaseke riri mu murenge wa Busengo mu karere ka Gakenya, bagaragaza ko kubira isoko ritubakiye usanga bibagusha mu gihombo, cyane cyane muri ibi bihe by'imvura. Iteze igihombo abacuruzi natwe abaguzi natwe tugurisha. Ibi tugeraho ingaruka. Ariko ryubakiye. Basanga natwe twishimye. Imvura iratunyagira, nuko tukabura naho ducururiza ibicuruzwa byacu, ugasanga bituratiye. Biteze igihombo abacuruzi. Mu buhe buryo nyine reba, imvura iguye abantu bariruka nka bagashaka kujya kugama mu mago, abandi bakigendera bari barahaha ntibabe bagihaje, ugasanga urahombye. Ugasanga ndahombye, ibintu bindatiyeho nka gucyo nyine. Imvura iguye umucuruzi ariruka nibyo afite bikanyagirwa, akabura naho yabyanurira. Baraje bakaja barapima, none imyaka isize ari myinshi, tuyobegwa iyo byaheze. Nkingahe ishize bamaze gupima? Ni myinshi ntawe twabara. Imvura iyiguye nk'ubu hari abacuruzi bacururiza hasi ku bisima, ariko ubwo imvura iguye nyine nawe urabyumva, kwanura umuyaga ibintu bikangirika, ugasanga bya bihombo biraje, niyo ngaruka dufite. Usibye aba bacururiza muri iri soko rya Gaseke riherereye muri uyu murenge wa Busengo mu karere ka Gakenya, bagaragaza izi mpungenge z'uko isoko bacururizamo ritubakiye, n'abacururiza mu isoko rya Masha riri mu murenge wa Cyabingo muri aka karere ka Gakenya, nabo bagaragaza ikibazo nk'iki, bose bagahuriza ku cyuko bakubakirwa isoko, bityo bagacuruza bakarushaho gutera imbere. Leta kugira yatwubakira nyine tukagira iterambere, nibyo dukoze bikagenda. Ariko bamajije kuryubakira, yaje abona aho acururiza neza, n'abakiriya bakaza batari kuvuga ngo bagiye gufata ibintu byanyagiriwe hanze ku musozi yirutse nawe yigendeye. Iri soko icyo dukeneyeho nk'ubufasha nk'abaterankunga ni ukuba ritubakiye. Ubwo tubonye nk'umuterankunga byaba byiza cyane rwose. Ku bijyanye n'izi mpungenge z'aba bacuruzi bacururiza muri aya masoko, umuyobozi w'akarere ka Gakenya Mukandayisenga Vestina warasaba aba bacuruzi kwibumbira hamwe bakiyubakira byibuze amasoko aciriritse mu gihe ingengo y'imari yo kububakira isoko itaraboneka. Birashoboka ko abaturage bo ubwabo bashobora kwishyira hamwe bakiyubakira isoko riciriritse. Urugero nko mu murenge wa Ruri rwose koperative ubwayo barimo bariyegeranya batangiye gukusanya amafaranga kugira ngo yubakire isoko rigezweho rya kijyambere. Urumva yuko rero bishobora kuva mu baturage ubwabo, ariko uko ingengo y'imari izagenda iboneka tuzajya tugenda twubaka nibura ahababaje kurusha ahandi, cyangwa se harimo abaturage benshi
ariko hakeneye gukorwa byihuse. Mu gihe aba bacuruzi icyifuzo cyabo kitarabonerwa igisubizo cy'uko bakubakirwa amasoko, kuri ubu iyo imvura iguye bamwe usanga bifashisha amashitingi kugira ngo batwikire ibyo bacuruza, ni mu gihe abatayafite iyo imvura iguye banura bakongera kugaruka mu isoko ari uko imvura ihise. Umuhoza Honore, Flash TV. Nyemera makuru yo muri ijoro nyahinira hangeho yabagejeho nitwa Habimana Abdu na makuru arahagarariwe na Alphonse Kwahirwa. Bifurije kugira ijoro ryiza no kurushaho kunyurwa na gahunda za Flash TV.